Haleluya, haleluya. Umwami Yesu ashimwe cyane kandi ahabwa icyubahiro. Nongeye gushimira Imana yemeye yuko tuganira ku ijambo ryayo. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana uyu mugoroba, ritwibutsa kuba abanyabwenge, ritwibutsa kugenda nk'abanyabwenge. Imana itugire neza. Reka tubanze dusenge kugira ngo twakire ijambo ry'Imana tumeze neza mu mitima. Turagushimiye wera data nyiringabo, turagushimiye Imana igira neza, icyubahiro ni cyawe. Waraturinze, waraturengeye, uratwimana. Ibiduhiga ni byinshi kandi birahari rwose, ariko ukomeje kutwigaragariza, icyubahiro ni cyawe. Ndagusabye rero muri uyu mwanya, ni wese imitima yacu Uwiteka igiye kwakira ijambo ryawe, utugirire neza, uduhe kugubwa neza, ijambo ryawe ryinjire muri twebwe kandi Mwami Imana riganze muri twebwe. Ngaho tugire neza, ubane natwe, ijambo ryawe rize kubana, rize kuzana n'ibyiza byawe byo mu ijuru, uze kubana natwe. Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera, turabatumiye kugira ngo Uwiteka muze gushyika hano. Ngaho tugire neza rero Uwiteka, utugire abakundwa n'abanyamugisha, ugira neza bugacya bukera mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, turaza gusanga mu Befeso. Imana ishimwe. Turaza gusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abefeso, ibice 5, turasoma umurongo wa 15 tugere n'uwa 17. Haranditse ngo, nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukaba bapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Imana itugirire neza. Amina, haleluya. Imana ishimwe cyane. Dusomye ijambo ryiza cyane Pawulo yandikiye iri torero ry'Abefeso, ababwira ati mumenye uko mugenda. Mu bihe nk'ibi rero dukwiriye kuganira ku ijambo nk'iri, tukamenya yuko dukwiriye kuba abanyabwenge. Imana ishimwe. Ari ikintu kiranga umunyabwenge. Umunyabwenge agiye gukora ikintu arashishoza. Umunyabwenge agiye gukora ikintu abanza kumenya n'izihe ngaruka byangiraho. Imana ishimwe. Hari abantu benshi basigaye bagenda nk'abatagira ubwenge, aho bikomeza ku bantu atazi uwo muntu uwo ari we. Imana idufashe. Ntabwo umunyabwenge ashakira amahoro mu bapfumu. Ntabwo umunyabwenge abona ibibazo bije ngo ave kuri Yesu. Ntabwo umunyabwenge abona bimunaniye ngo atangire asakuze. Ahubwo iyo umunyabwenge bije arapfukama agasenga. Ntabwo umunyabwenge y'insengero zifunzwe aba abonye akaruhuko. Nta nubwo umunyabwenge iyo insengero zifunze ntabwo avuga ngo aho dusengera ni kure. Ahubwo umunyabwenge, haleluya, agumana kwizera. Iyo umunyabwenge indwara zije ntabwo acika intege ngo asakuze ngo ndapfuye. Imana idufashe. Ahubwo arasenga. Urugero rwiza twarukura kuri Yobu. Ntabwo Yobu yabaye umupfapfa, ahubwo yabaye umunyabwenge. Yagenze nk'umunyabwenge kubera yuko yararwaye ntiyitakana Imana, ahubwo agumana kwizera. Imana itugirire neza, haleluya. Dukwiriye kugenda rero nk'abanyabwenge. Kuba ibihe bigoye, kuba ibihe bisaba imbaraga, ntabwo bivuze ngo tubivemo, nta nubwo bivuze ngo turambike agakiza, ahubwo dukomere ku Mana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Tureke kugenda nk'abapfapfa. Abapfapfa dore uko bagenda. Iyo abonye amafaranga yari afite amurangiranye ahita abivamo. Iyo abonye umugore yari afite agiye ahita abivamo. Iyo abonye inshuti yari afite zigiye ahita abivamo. Imana ishimwe. Iyo abonye icyo yari akurikiye mu rusengero kivuyemo, urugero hari uba yarakurikiye y'umukobwa, hari uba yarakurikiye y'umusore, ahita abireka. Ariko ndagira ngo mbabwire, umunyabwenge, haleluya, arashikama agakomera. Niyo ibihe bigoye arashikama agakomera. Haleluya, haleluya. Agafata ibihe atitaye, Imana ishimwe, atarebye ku ruhande, agasenga Imana, agafata umwanya wakumva ijambo ry'Imana, agasoma Bibiliya, akongera kwibuka ibyanditswe byera. Imana itugirire neza kandi Imana idusange. Bwoko bw'Imana, bagabo, basore, namwe nkumi, babyeyi, namwe mukuze, ndagira ngo mbabwire ngo umunyabwenge ari uko agenda. Umunyabwenge agendana ubwenge. Imana ishimwe. Amen.
kandi Imana itugire neza. Umunyabwenge afite telefone, hari video ashobora kureba, hari neza atareba. Umunyabwenge ufite Yesu, haleluya. Tugende nk'abanyabwenge, nitwiyambike uruhu rw'intama, kandi imbere turi amasega ryana. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Iri jambo dusomye ngo muramenye, nimugende nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete. Bene data, igihe kiradusanze, igihe kiradusatiriye, ariko benshi ntibabihaye agaciro. Kandi Pawulo yabwiye aba bavandimwe bo muri Efeso, ababwira yuko ibihe bije, ababwira yuko ibihe bikomeye bije. Ese mwari muzi ko insengero zafungwa gutya? Oya, ariko ndagira ngo mbabwire, ntabwo igihe turimo ari icyo kuryoshya, ari icyo kugenda ngo twinezererwe twibagirwe Imana. Oya, ahubwo dukomere dusenge. Haleluya. Ibihe ni bibi, ntabwo ari byiza. Ndagira ngo mbabwire ngo abasenga nimusenge, nibuze gufata amasengesho y'umunsi, gira vuba, senga. Niba ari ibiri, bikore. Imana ishimwe, ucunguze uburyo umwete, kuko utazi igihe cyawe. Imana itugire neza. Hanyuma rero nuko mumenye, mube mu byiza, kuko nibyo umwami wacu yishimira. Imana ishimwe. Nubona umuntu agiye mu bibi, umugire inama. Imana idufashe kandi Imana idusange. Bwoko bw'Imana, bene data, ndagira ngo mbakumbuze, mbabwire ibihe byo gusenga. Iyo umuntu arimo asenga, akuramo kwizera. Iyo umuntu arimo asenga, akuramo imbaraga. Kandi kwizera niko kudufasha kurwanya ya myambi, cyangwa se kuzibya ya myambi umubisha ajya turasa. Umuririmbyi nawe nezerewe araririmba, aravuga ngo turi mwisi hano, dufashe igihe mu ntambara. Imana idufashe. Kandi undi aravuga ngo muri iyi si ngo turwana n'ibyaha. Imana ishimwe, ariko umugabo wacu ni Yesu. Mumenye yuko Yesu ari kumwe natwe, wongere umwizere. Imana ishimwe. Usaba Imana imbaraga, uburyo ikwigisha kuba umunyabwenge. Tugende nk'abanyabwenge, ntitugende nk'abatagira ubwenge. Imana ishimwe. Umuntu wasomye ijambo ry'Imana ntaba umupfapfa. Umuntu wamenye Yesu Kristo, agasoma neza, agasogongera, akamwumva. Umuntu wakijijwe na Yesu ntabwo ari umuntu wo guhinduka mu bihe nk'ibi, ahubwo akwiriye gukomera. Haleluya. Agasengera itorero, abagabo mugasenga, abasore mugasenga, ababyeyi mugasenga, abakobwa bagasenga, twese tugasenga, tugahamagara Imana. Haleluya. Tugakomeza tugatitiriza uwera. Imana igakomeza kubana natwe. Imana igakomeza gukora ibikomeye. Imana ishimwe cyane. Indwara ikazikiza, igatanga agakiza ku misozi. Imana igafungura. Imana ishimwe, bikamenyekana ko twasenze Imana. Imana idufashe. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo dusenge. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo dufate ijambo, dusome ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Dore iri jambo riradufasha, niryo ridufasha muri bino bihe bikomeye. Mu gusenga duhamagara Imana, ugasenga iri jambo. Iyo usomye iri jambo utangira kumva mu buhanuzi. Haleluya. Ubuhanuzi butavangiye, ukumva rwose ubuhanuzi bw'umwimerere. Abantu rero mudasoma ijambo, iyo uri musoma ukagera aho Abisiraheli bari bageze ku nyanja, bareba hirya no hino bakabona nta hantu ho kunyura, bareba hakurya no hakuno bakabona imisozi, bareba inyuma bakabona ingabo za Farawo, bareba imbere bakabona n'inyanja, barangiza bakabwira Mose ngo se ubu tuzaniye iki kutubicira hano mu butayu, ngo si yo turekera. Ariko ndagira ngo nkubwire, Mose icyo gihe yagenze nk'umunyabwenge, yahise aba umunyabwenge, yibuka ubwenge baramuhaye, ajya kubaza Uwiteka. Haleluya. Ese wowe ujya ubaza Uwiteka, banza ubaze Imana mbere yo kugira icyo ukora. Banza ubaze Imana. Imana ishimwe. Ngo uragiye, banza ubaze Imana. Imana ishimwe. Ngo ubonye umugabo, baze Imana. Ngase ngo ugiye kubaka urugo, baze Imana. Imana idufashe. Ugiye kujya mu kazi, bwira Imana.
Imana idufashe. Mose yabwiraga Imana itugirire neza kandi Imana idusange bwoko bw'Imana tugende nk'abanyabwenge, tugendane ubwenge. Dawidi yagenze nk'umunyabwenge, ntabwo yigize asumira Sawuli ngo amwice, oya, ahubwo yagenze nk'umunyabwenge kuko Imana yari yamuhaye ubwenge. Imana idufashe kandi Imana idusange. Salomo agenda nk'umunyabwenge ndetse Imana imuha ubwenge. Imana idufashe kandi Imana idusange. Gideyoni aba umunyabwenge, aba intwari, Imana imugira umunyabwenge nawe. Imana idufashe, buriya yamuhaye ubwenge, imufasha kurwana rwa rugamba, ararutsinda, atsinda Abamidiyani. Imana idufashe, ni kubw'ubwenge Imana yamuhaye yagenze nk'umunyabwenge, ariko yabajije Uwiteka. Imana itugire neza. Buriya atabanza kubwira Uwiteka, amubaza ati uru rugamba ndarurwanane, ese ndajyana ingabo nyinshi cyangwa inkeya? Imana ikamubwira ko agomba kujyana inkeya. Ntabwo yari kurutsinda, ariko kubera ko yari ari kumwe n'Imana, kubera ko yagenze nk'umunyabwenge, kubera ko yashimishije Imana, Imana yabanye nawe agenda nk'umunyabwenge, ntabwo agenze nk'umupfapfa. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Uwo bita Goliyati agenda we nk'umupfapfa, yibwira ko atsinda ubwoko bw'Imana, ariko Imana yari yarabuhagazeho. Imana yari yarabanye na Dawidi, Imana iramutoza, imugira uw'igiciro, imugira umunyabwenge, imwigisha kugenda nk'umunyabwenge. Ntabwo ajya atera mu izina rye, ntabwo ajya atera mu mbaraga ze, ahubwo atera mu mbaraga z'Imana Data, Umwana n'Umwuka we, arangije atsinda urugamba. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo umuntu wagenze nk'abapfapfa, uwo ntabwo yatsinda urugamba, ntabwo yatsinda ibyaha, ntabwo yatsinda ubusambanyi, ntabwo yatsinda kwiba, ntabwo yatsinda ubwibo, ahubwo wagenze nk'umunyabwenge agahamagara Imana, agahamagara iyera. Imana ishimwe, yamugirira neza. Imana yabana nawe. Yemwe bwoko bw'Imana, ndabahamagarira kugenda nk'abanyabwenge mu gihe nk'iki, tugasenga Imana, tugahamagara Imana, tugasoma iri jambo ryayo, ibi byanditswe byera. Iri jambo rizatuyobora. Imana ishimwe. Iri jambo rizatwigisha byinshi, rizatwigisha ukuntu Abisirayeli bagenze. Imana idufashe kandi Imana idusange, ukuntu Imana yabahaye abacamanza, ukuntu Imana yabahaye abami, ukuntu Imana yagiye ibana nabo ikabagira ubwoko bw'umugisha. Imana ishimwe. Kandi ndagira ngo mbabwire, natwe turi ubwoko bw'umugisha kuko Imana yaduhaye umugisha. Ubu turi abanyamugisha kuko tugifite kuba twabasha kumva ijambo ryayo. Ndagira ngo mbabwire rero, uwo ni wo mugisha wa mbere dufite. Tuba abanyabwenge rero, iri jambo turikurikire kandi turikurikize, kuko ritubwiye yuko tudakwiye kugenda nk'abanyabyaha, cyangwa se tudakwiye kugenda nk'abatabwenge, nk'abatagira ubwenge, ahubwo tukwiye kugenda nk'abanyabwenge. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo iri jambo narihaye intego ivuga ngo tugende nk'abanyabwenge, twongere kumenya ubwenge. Imana ishimwe. Nimwibuka abakobwa b'abapapa n'abanyabwenge, ese ibyabaye ntimubizi. Yesu arimo abwira ubwoko bwe, arimo abwira intumwa, arimo abwira abigishwa, akababwira yuko abapfapfa ibyabo ko byarangiye murabizi, ariko abanyabwenge barangije. Haleluya. Imana ishimwe. Banejeje umukwe, barangije bacana amatabaza yabo, bamera neza, bajya mu birori, barishima, baranezerwa. Ngo kandi icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abo bakobwa 10. Imana ishimwe. Aho bamwe bazagenda gutyo, abandi 5 kuri 5. Imana ishimwe. Ariko ndagira ngo mbabwire, dukwiriye kuba abanyabwenge. Imana ishimwe. Dufite ingero nziza z'abantu babaye abanyabwenge. Imana itugenderere kandi Imana ituganzeho. Ndagira ngo mbabwire bwoko bw'Imana, iyi Imana ikuvuze ijambo iraririnda cyane, ariko iyo ugenza nk'umunyabwenge biba akarusho. Iraririnda, ikakurinda, ikakugira neza, ikarisohoza. Wageze mu burwayi ubona birangiye, ukagenda nk'umunyabwenge, ukabwira Imana uti, Imana, imbaraga zanjye zirangirira. Imana iriserukira, ikazi ikakugira neza, kuko ibibona yuko wagenze nk'umunyabwenge. Ariko nugera mu burwayi ukajya gushaka abapfumu, ukajya, Imana izabona kugenze nk'umupfapfa. Ndagira ngo nkubwire ngo emerera Imana ituyobore, emerera Imana iduhereze uburyo bwo kugendamo nk'abanyabwenge. Uyu mugoroba bwoko bw'Imana, Imana itugire neza kandi Imana iturinde. Tuzagubwa neza nitugenda nk'abanyabwenge, tuzabona ibyiza byo mu ijuru nitugenda nk'abanyabwenge, tuzagabana umugabane mu ijuru nitugenda nk'abanyabwenge, tuzagubwa neza turi no muri iyi si nitugenda nk'abanyabwenge. Imana izatugirira neza, Imana izatugabira ibyayo nitugenda
kugenda nk'abanyabwenge, dukwiriye kuba abanyabwenge bashimwa n'Uwiteka Imana yo mu ijuru. Kandi najya ngo mbabwire ngo musaba umwuka wera muri bino bihe bikomeye, dusaba umwuka wera kugira ngo abe hafi yacu. Umuririmbyi niwe waririmbye aravuga ngo igihe wumva atagihari musabe yongera agaruke. Imana ishimwe, haleluya. Hari igihe wakumva byaragoranye, umwuka aragushiza, umwuka arigene, ongera umusabe agaruke, ongera ubwira Imana, ukamubwira Uwiteka uti nagenze nk'abutagira ubwenge, hari abo nagendeyeho batafite ubwenge. Imana ishimwe, urimo kubona ibibi, hari abarimo gukora ibibi nawe ukabyigana. Oya, genda nk'umunyabwenge. Imana ishimwe, genda nk'umuntu Imana yatoranyije, genda nk'umuntu Imana yasize amavuta, genda nk'umuntu Imana yakozeho. Imana ishimwe, genda nk'umuntu Imana yakijije ikamuha agakiza kayo. Imana ishimwe cyane. Bwoko bw'Imana rero ndagira ngo mbabwire ngo dukomeze kwiringira Uwiteka, dukomeze kugenda nk'abanyabwenge, dukomeze gukora nk'abanyabwenge, tugende nk'abanyabwenge. Imana ishimwe, tuzagabana ku byiza byo mu ijuru. Imana ishimwe cyane, kandi Imana itugire neza. Ubwenge bwo mu ijuru nta kiburuta. Imana ishimwe, ikomeze kuduha ubwenge. Reka dusenge ko bw'ijambo twumvise, ariko ndagira ngo mbabwire mwese murimo kunyumva, muzabwire n'abandi mugende nk'abanyabwenge. Nukuri kose tugende nk'abanyabwenge. Nurera umwana wawe murere nk'umunyabwenge, umubwira azakurikiza inama z'abanyabwenge, azagenda nk'umunyabwenge ufite ubwenge bwo mu ijuru. Haleluya. Umwana ufite Yesu ashimisha ababyeyi, umwana ufite Yesu ashimisha Imana, umwana ufite Yesu ashimisha abantu. Muri Bibiliya no handitse uko Yohana yakoraga, ngakura ashimwa n'abantu. Imana ishimwe, agwiza imbaraga. Imana itugire neza cyane. Ndagira ngo rero mbabwire ngo yakuza ashimwa n'Imana ndetse n'abantu, kandi ngagwiza imbaraga. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero mbabwire tugende nk'abanyabwenge, abana bacu tubatoze bagende nk'abanyabwenge, abafite abadakijwe tubabwire bagende nk'abanyabwenge. Imana ishimwe. Kadusenge dusaba Imana ubwenge. Turagushimiye Imana ishobora byose, turagushimiye Mukiza murengezi, twumvishe ijambo ryawe ko dukwiriye kugenda nk'abanyabwenge, tukirinda kugenda nk'abapfapfa, kandi tugacunguza uburyo umwete, kuko iminsi Uwiteka ari mibi. Dukwiye kugenda nk'abanyabwenge Uwiteka muri iyi minsi ikomeye. Ndakwinginze cyane ngo banza utweze cyane, utubabarire aho twagenze nk'abapfapfa, utubabarire cyane kandi uturengere. Ngaho twambika imbaraga, twigishe kugenda nk'abanyabwenge, duha imbaraga zuzuye mu izina rya Yesu. Ude kuba abanyamugisha mu izina rya Yesu, uturengere cyane, uturwanire. Dore turi muri iyi si, dufashe ibihe mu ntambara, kandi Uwiteka ntabwo turagera kure cyane aho umwanzi atarasa imyambi. Ahubwo twiteho, ahubwo turengere. Ijuru nirifunguke ku bwacu, imbaraga nizituruka hera, ingabo zo mu ijuru nizize, ni ingabo nini ndetse n'intoya. Wimimira ibiduhiga mu izina rya Yesu. Tugire neza kuko uri Imana. Ngaho twambika imbaraga, ugira neza bugacya bukira mu izina rya Yesu. Amen.